Reka nongere ngusuhuze wowe aho uherereye hose. Mbere hari video nyinshi twakoze zivuga ku byerekeranye n'amatora y'abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Wakwibaza ngo ese byagarukiye? Ndakumenyesha ko uyu munsi wari usanzwe ari umuyobozi w'itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi atakiriwe. Wakwibaza ngo uwo muyobozi yari asimbuye ninde? Uwahagiye we ninde? Ese ni ayahe mateka kuri uyu mupasiteri mushya, kuri uyu muyobozi mushya ugiye kuyobora itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi ku isi? Uraza kumenya byinshi kuri we nuramuka wemeye kumva iyi video. Ni ntoya, nuramuka ubyemeye uraza kumva byinshi kuri we. Mbibutsa ko n'ubundi wowe dusanzwe tubana, ndagushimiye kuba wongeye kugaruka ukabana natwe. Nanone niba uri mushya, reka ngushishikarize gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru aba atandukanye mu binyamakuru bitandukanye ariko bivuga ku nkuru z'iyobokamana cyangwa se gospel. Bahaye ikaze rero, niba uri mushya kora subscribe. Nkwibutsa ko niba uri kumva iyi video hari icyo iraba igufashije, uze gukora kuri like, uraba ukoze umurimo. Ubundi uyu perezida wahagiye mushya ni perezida wa 21 uyoboye conference, akaba asimbuye uwitwa Teddy Wilson. Ubundi reka tubanze turebere hamwe umwirondoro we. Ubundi uyu yavutse ku itariki ya 10 Werurwe 1969, akaba yaravukiye mu gihugu cya Brazil. Akaba afite impamyabumenyi y'ubupasitori mu bijyanye na teolojiya. Akaba afite na teolojiya y'ikiremwa muntu. Nanone afite n'izindi mpamyabumenyi zitandukanye zituruka kuri Andrews University. Nanone yabaye perezida wa South American Division kuva mu 2007 kugeza mu 2021. Uyu yanaje kuba umwanditsi mukuru wa General Conference kuva mu mwaka 2021 kugeza muri Nyakanga 2025. Wabyumvise neza ko rero yari asanzwe afite inshingano iri hejuru muri nyobozi. Ntabwo wanapfa kuba umuyobozi w'isi w'itorero runaka udasanzwe ukomeye. Wumva ko yayoboye diviziyo. Nanone akaba yari mu nshingano yari aherutse yari afite, yari asanzwe ari umwanditsi mukuru wa General Conference. Uyu muyobozi rero akaba yitwa Elton. Akaba ari we wagizwe umuyobozi mukuru. Akaba ari umupasitori w'umubirigi cyangwa muri Brazil. Akaba yasimbuye umuyobozi wari usanzwe ariwe bise Teddy Wilson.
muribuka ko uyu yasimbuye yigeze kugera na hano mu Rwanda akiza TMI. Muribuka ko habatijwe ibihumbi by'abantu by'abizera binjiye mu murimo w'Imana, biyegurira Imana, babwiriza ubutumwa bwiza mu bihugu bitandukanye. Ubwo umuyobozi Ted Wilson yari aheruka gutangaza binyujije mu bitangazamakuru by'itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, yari ahagaze muri stade aho aya matora yabereye, yari arimo gusaba abizera ko basengera uyu muhango w'amatora. Rero amatora yagenze neza, nta kindi twavuga usibye gushima Imana kuba icyari kigambiriwe nyamukuru cyabashije kugerwaho. Rero ni iby'igiciro, birakwiye gushima. Ni umuyobozi mwiza, tumuhaye ikaze nk'abizera, cyane ko hari bamwe babyishimiye. Rero iyo abantu bishimiye umuyobozi, biba bivuze ko n'ibindi byose bizagerwaho kandi neza. Rero icyo dusabwa ni ugukorera hamwe nk'abakirisitu, twese tuyobowe na Mwuka Wera, basigiye Mwuka Wera. Ayo ni amagambo y'inkomezi adukomeza, kuko niyo adufasha, niyo anadufasha kugira ngo twumvire hamwe ibyo Mwuka Wera aba yacishije muri bariya bayobozi bo hejuru, kugira ngo babashe kugeza ubutumwa ku bakristo, ndetse no kugera aho ubutumwa butaragera, kugira ngo twese abatuye isi tuzabashe kugera mu bwami bw'ijuru. Insanganyamatsiko y'aya matora yaragiraga ngo niyemeje kugenda. Rero mu nsanganyamatsiko ibiri zari zigize aya matora, niyemeje kugenda nayo twayigira iyacu, kugira ngo dukomeze dufatanye nk'umurunga, ubwo tuzabasha kubwiriza ubutumwa hirya no hino, n'abatarabasha kubumenya bakabumenya. Nibwo twese cyane cyane tunagarura abazimiye, cyane ko nko muri iki gihe igihugu cy'u Rwanda harimo ikibazo cy'insengero zafunzwe, hari benshi basubiye inyuma. Rero ntahanje ntahawe, kugira ngo turebe ko abo basubiye inyuma bagaruka, ariko ntabwo twabyishoboza. Dufite Mwuka Wera, dufite Imana, turabwiriza, turigisha, Mwuka Wera agahindura. Reka Mwuka Wera azadufashe, azatuyobore mu rugendo, tunasengera ubuyobozi bushya, kugira ngo uzatugezeho ibyo Imana yaduteguriye. Ibyo mbasabira, kandi nanjye ntisize, mu izina rya Yesu. Amen. Nibutsa ko nagushimira wowe twabanye, wemeye kongera kugaruka. Aho tugeze ni wowe tubikesha. Nanone kandi niba uri mushya, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru
videwo tuba twashyizeho mu ba mbere, kandi uba ukoze igikorwa kinini cyo kwamamaza ubutumwa bwiza. Rero niba ukunda ijambo ry'Imana, ukaba ukunda Imana, wakora subscribe na share utayibagiwe na like. Mwese mbifurije kugira amahoro ava ku Mana mu izina rya Yesu. Jansenga VSP, aka kanya twahageze gatanu kuri gatanu.